ngiye kuba ikaze bakunzi ba Shania TV show. Nisanga n'umuhungu wanyu Martin ariko nta kimwe tutabonana. Ibere bazo mwese muzi ndimo twaburiye umwanzuro n'ubusobanuro. Bado yari ibintu byinshi rero byatumye wenda muderutse no kumbona nave kuri rezo nta telefone mfite narababwiye uko byagendekeye. Ariko mbere na mbere ndashima Imana ko igihe ari kandi ngihumeka ndi amahoro. Uyu munota rero ndumva bibaye ngombwa ko mfata akanya ngo nzamutuganire kuko njye numvaga rwose bikwiye kandi ko tujya inama. Hari abifuje kumpamagara ndabizi barambura, hari abagerageje kumpamagara biranga kuri WhatsApp ntabwo ndiho n'iki byose, telefone narayitanze na telefone nababwiye mfite murakazi. Ubu ni kano ntabwo karahinduka, kereka umuntu wenda wampamagara nko ku mayinite we sava yambona, ariko ku muntu utaragerageje kumpamagara ku mayinite we urumva ni mwicura burinde nyina murabizi. Hari abantu benshi bakomeje kumbwira muri komantere z'ibiganiro hirya no hino nakose akambwira ati nyamara Martin wagasanze abana nibyo, abana nibyo ni beza kandi n'umugisha, ariko nanjye ntabwo burya wandenganya kuko burya hari ikintu nyine kiba nyinavana n'ikiroro gihuza umubyeyi w'umupapa ndetse n'umubyeyi w'umumama. Uraza kunyihanganira kuba akavuyo k'abana muri kumva cyangwa se iki amani street ni ku muhanda nyine nta akadirovayo kabura, muraza kubyihanganira by the way. Gusa nagira ngo mbabwize ukuri, umudamu wanjye nakomeje kumugerageza mu mpande zose zishoboka ariko ntabwo yigeze anyereka yuko ashaka ko kunyereka mbese ibihamya bigaragaza neza ko ibintu yakoze yari accident cyangwa se yari prank nk'uko yabimbwiye. Niyo mpamvu rero navuzanye rero kugira ngo nkomeze forcing ku bintu bidashoboka, nshobora kubyihorera wowe n'umutima nama we watumye akora biriya. Wenda nyine hari ukuntu ukora ikintu ugamije kureba ko umuntu kimubabaza. Peki ndabakubita mwebwe wait kure umuntu ukagerageza amahirwe ukareba niba umuntu ibintu koko yabikoze akeneye kutestinga uburakari ufite cyangwa se yari agamije kugira ngo aguteze ikindi kibazo cyo kugira ngo uve mu byo wari uri gutekereza. Ubwo rero nkomeje kubona ko kubona aragiye kubona arababaye ntacyo byamuhungabanyijeho, ndavuga ati okay niba kubona abagiye ntacyo byamuhungabanyijeho egare nuko ibyo yakoze byari ukuri, nta test yari irimo, ahubwo kwari ukugira ngo mbese abone nk'inzira y'urwiyezo, icyo bita gushaka impamvu ku muntu yenda itamuturutseho ahubwo ari ukumuteza ikibazo kugira ngo kukihangana bimunanira yifate imyanzuro yuko ashaka. Mbonye ari ukubimeza ndavuga ni rero burya nta bintu byo guhatiriza, murabizi ko gukunda utagukunda ari nk'imvura igwa mu ishyamba. Ndavuga ni rero niba umuntu ankoze biriya hari ibyo yankingaga wenda kwari ukubura uko ambwira ati ndumva ntagukeneye mu buzima bwanjye, ariko iyo umuntu akweretse ibintu nka biriya ni uko nyine aba atakigushaka mu buzima bwe. Ndavuga ni reka muhe amahoro nanjye muhe umwanya njye kwitekerezaho niba koko ari wa muntu ufite gahunda azageraho nyereke yuko ibyo yakoze hatari hari mukuru. Ndakomeza ndagerageza ndamushakisha, wenda sinimushyira ku murongo cyane kugira kumpamagara bya nyirarureshwa ntabizi by'abadamu ntago byabura nk'umudamu wa mwarabanye. Ndavuga ni bireka mwihorere buryo umuntu wawe ushaka cyangwa gukeneye n'ubundi ntabwo yakugura, niyo yakugura ku murongo ushobora no kukubona ahandi hantu. Reka nze nkomeze ngerageze ndebe ibyo ari byo anytime tuzahuza tuzahuza, niba atari uguhuza ubwo buri muntu azakomeze inzira ye. Ntabwo burya kubona n'umuntu habamo icyo bita gahato cyangwa se guhakiriza, ushobora kumbwira uti wagafasha umwanzuro ugasoma mu rugo rwawe ko n'ubundi ntawanyirukanye mu isava nibyo ndabyumva, ntawanyirukanye mu rugo, ariko ikintu ugomba kumenya ni kimwe, nubwo ntawanyirukanye mu rugo njye navuye mu rugo kubw'agahinda n'akababaro k'ikibabaro nahuye nacyo nagitejwe n'uwo mbana nawe. Urumva niyo mpamvu rero
no guhita mfata umwanzuro wo gusubirayo ubwo twagiranye ikibazo atanyeretse uruhare rwo kugira ngo akebe ugufi cyangwa cy'inkoni izamba mbwira uti mugaba mwiza dore byagenze gutya ariko ukomeza unyihanganire peki ariko byabaye kwari ugukina za yari joke kugeza kubona umunota ndumva nshaka ko njyewe twakwiyumva rero ntabibonye nta kuko ntigeze mbona ko uwo muntu afite ubwo bushake nanjye niyo mpamvu nakomeje kwibera mu byanjye abantu benshi mwanekerejeho kuri uriya mukobwa yari umugore wanjye rwose I'm very sorry gucumbikirwa bibaho ariko ushobora no kumbwira ati umuntu w'umugabo ndabizi mwarabitekereje umuntu w'umugabo afata icumbi ry'umugore gute gucumbikirwa n'umuntu ntabwo ari ikibazo by'umwihariko mu muco wacu wenda habaho urukundo ruba ku isi hose ni kwa kundi ushobora gukunda umuntu ntane kimutezeho ariko nyuma njyewe mumaze kubona ko hari wenda ibyo yatekerezaga ko nshobora kuzajya hari ibyo nshobora kuzamusapota ingamba bidakunze tukagirana ikibazo tugatandukana ntabwo niriwe mbitindaho cyane kuko njyewe numvaga muri njye n'ubundi bitandimo by'umwihariko dore ko n'ubundi yari yabisabye ariko mu buryo bwo gutanga amahoro cyangwa no kwihesha agaciro nk'umugabo ndavuga nese ubundi iyi nkuru niyumva bizagenda gute kuko nari navuze ko na ruguru ndavuga ndeka mbyemere noneho njyewe nsigara nikontorora nk'umuntu mukuru ntibyatinze rero urumva ko ni ibintu byabaye aho ngaho bimariye gitoya ibintu bitarimo umugisha nta nubwo biramba buriya nita mfata umwanzuro ndavuga niho kugira ngo ujye unywa nco naguzana niriwe iwawe ibiki n'ibiki nta mpamvu burya mu mugabo ngo ukena ufite itungo rikakugoboka agatelefone kanjye karangobotse bituma nanjye nibura mbasha kubona aho nkinga umusaya kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza muri aka kanya rero ndagira ngo wenda tujye inama munama inama hasi aho muri komenti muza kumbwira uko bimeze kuko umumagara wo mushobora kutambona ariko ikintu ushaka ni kimwe mumbwire uti nyamara aho bigeze n'ahangaha noneho umudamu wanjye nawe nta kimpama nta nubwo tukivugana cyo ntabwo tukivugana nawe umurongo hari yawe ushobora kuba yaramaze no kwiyakira ariko icyo nkeneye ni ukumenya ngo ese koko icyemezo yaragifashe yemeye gusanga umugabo nyina wabo yamushakiye nanjye ntangira urugamba rwo gushakisha abana banjye ko ntatuma bashakana n'undi mugabo ibyo kubana nawe byose sinkibitekereza pimojeri sinkibibara nta nubwo nkibifiteho amahirwe byo kubana nawe byo namaze kubisaba mu mutima wanjye no mu mutwe wanjye kuko burya umugore mumaranye amezi ari angana gutya mutabana mu nzu mutararana kugira ngo mwongere musubukure izo gahunda urumva ko aba ari indi kesi iremereye kandi nta mpamvu yo kujya gutya kugira kesi usubukura hakiri n'ikindi kibazo mutezemo mukemura ngo kive mu nzira ntabwo nshobora gutinda muri ibi rero ndabizi n'umuhungu wanyu mara tubakunda cyane nkomeje kubashishikariza ko mugomba mukomeza mukore subscribe kuri channel ya TV show kandi mukore share comment ku biganiro ngenda mbageza nubwo nk'ino minsi bitanyoroye kugira ngo mbone ikiganiro nyine cyangwa mbone n'aho ngikorera biba bigoye ngo nkomeze mbasangize amakuru ari kugenda atrending hirya no hino kuri famille Martin ariko ndabakunda cyane God bless you mukomeze mukore subscribe thank you so much.